umuhanzi Nyagwa Innocent wamamaye nka Yago yagaragaje ko yiteguye kwicara ku meza y'ibiganiro bimuhuza n'abarimo umuhanzi Bruce Melody, umunyamakuru Murungi Sabe n'abandi yari amaze iminsi yijunditse avuga ko batamwituye neza yabagiriye mu myaka ishize. Uyu muhanzi usigaye uba hanze y'u Rwanda avuga ko yiteguye kuganira n'abo bagabo bagakemura ikibazo kiri hagati yabo aho gukomeza kurebana y'ingwe. Uyu ni umusaruro wavuye mu kiganiro Yago yagiranye n'umujyanama we Safari Agaba, umushoramari uba muri Uganda, wamubwiye ko amuzaniye ubutumwa bwa Bruce Melody na Murungi Sabe. Muri iki kiganiro kiri kuri Yago TV Show, Safari yagize ati ndashaka gushimira abantu babiri kuri chaîne ya YouTube. Ndashimira Bruce Melody twaganiriye, ndamubwira ni ikibazo cyawe na Yago ndashaka ko kirangira. Ati Bruce Melody n'umugabo mwiza, ku bwanjye naramushimiye. Yarambwiye ati Safari urakoze cyane vuba na bwangu, nimuba mwiteguye nanjye ndahari. Safari yarakomeje ati nahamagaye Sabe kuri telefone ndamubwira ni wihangane turakwifuriza gukira vuba. Yarambwiye ati Safari nditeguye tuzicara turi abagabo, turakosa hari icyo naba naravuze nabi, ubwe yarambwiye ko hari byinshi wamugejejeho. Uyu mugabo avuga ko yumvise aba bagabo barashimwe igikorwa yakoze ndetse bemera ko bazashaka uko babiganira bagakemura ibibazo bivuga ko biri hagati yabo. Yago nawe yemeye ko yiteguye kuganira n'abo bagabo bagakemura ibibazo biri hagati yabo ndetse bakareba uko bakomeza gusenyera umugozi umwe mu kazi bakora kabahuza. Ati njyewe nditeguye kuva kera, aba bagabo bose ndabubaha ku bijyanye n'akazi bakoze, ibyabayemo nabo barabizi ko ntatatswe, nanjye ndataka nigwanaho gusa ubu nditeguye. Newe ishema n'ibi ngibi. Hagati aho Bruce Melody na Sabe nta na rimwe bigeze bajya mu bitangazamakuru ngo bagaragaze ikibazo bafitanye na Yago cyangwa ngo bemere niba koko baramuhemukiye. Ayo ni amagambo yatangajwe n'uyu Yago ndetse n'umujyanama we Agaba Safari. Ese ubona ibyo bano bagabo bavuga ari ukuri? Ko nta na rimwe twigeze twumva ko uyu Bruce Melody bavuga ko bafitanye na Yago ikibazo. N'uyu Sabe ntabyo yigeze atangaza. Ufite uko ubyumva uze kugenda ubyandika uko ubyumva muri comment, kandi nimba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro ntugende udakanze subscribe, ukande kuri iyo nzogera tujye tubana buri munsi. Kandi video nkuha niba aricyo zikomerera ntukagenda udakanze like. Nimba ubishaka uze gukora share ku nshuti zawe mu magroup ya WhatsApp. Iyi ni Jean Paul TV Show. Bye bye, ndabakunda cyane.